ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuko Media TV uno mu ngo abanyarwanda Jesus kizo mipanga ico ngere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi ngira ngo murabizi amazi iminsi ndwara dutran kandi nari amazi iminsi ntari murabasha kuba nakora ibiganiro bitewe nuko nari ndwaye ariko maginga ya ngaya navuze ntireka wenda nzemba cire kuma yange hari umuntu warumpamagaya nsembuye mu gato no witwa Pastor Claude uyu Pastor Claude rero mumaze kumumenyera aho agenda avuga ibiganiro byinshi cyane bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga za YouTube rero mukanje akaba mpamagaye arambwira ati Jesus kizo mu mipango rwose wo kabyarawe amagambo navuze ashobora kuba agiye kungaruka najyanywe muri Libu bitewe nuko Pastor Mutesi yamaze kungeza muri Libu nahamagawe kugira ngo njye gusobanura ibyo naba naramuvuze ariko nanone Jesus kizo mu mipango nawe urumwe bantu batanze kwa kurutonde muri Libu ndetse no witwa Pastor Jean Claude utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri mu bantu batanzwe kurutonde yes ndakeka ko uyu Pastor Claude ashobora kuba yatangiye gutitira bitewe n'amagambo yagiye avuga njyewe anshinja ko navuze yuko ngo Pastor Mutesi ari umusikama ari igisambo yego koko ndongeye mbisubiyemo Pastor Mutesi ni igisambo n'umusikama ibintu yavuze byose hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ariye yari amaco y'inda kwari ukugira ngo bamutwerere cyangwa se wenda bagira amafaranga bamwihera ashyire mu gifu cye ntago yari arimo aratabariza uwitabye Imana ngayo nguko rero kubera ko njyewe nagiye nabivuze nkurikije bimwe mu biganiro uyu mudamu yagiye akora akimara kumva ko umukunzi we Rusagara Dieudonné yamaze kwitaba Imana so none angaje guhamagara Pastor Claude nawe mushyire ku murongo wa telefone agira ibyo yisobanura ashobora kuba ari ku wundi murongo wa telefone yindi ashobora kuba ari ku yindi telefone ariko ndabizi neza leta mpamagara uretse ko Pastor Claude nawe hari ukuntu ajya avangavanga ibintu niba ari kubera nanone kuba kuzemo simbizi hari ibintu avuga ugasanga avuze nanone ibitari ngombwa akabishyiramo zo rimwe na rimwe mujye mubyihanganira abantu hari ukuntu baba bakuze bakagira muri retourtage ndetse ugasanga hari igihe nyine batumva ibintu kimwe n'abantu yes Pastor Claude yarahamagaye ku connection allo Allo? Oui, yes, Pastor Claude. Njyewe rero buriya ngo mbandwa habona. Uri kumva? Uri kunyumva? Yes. Allo? Buriya mbandwa habona ndavuze nti reka wende ibyo wambazaga nanjye ngire mbibyaze mu musaruro n'abanyarwanda bose babyumvireho. Uri kumva? Ariko ibyo mvuga ni biriya wambazaga n'ubundi bya Pastor Mutesi. Ibindi wavugaga byo nabikwandikiye ndakubwira nti hari ukuvanga vanga ibintu masaka n'amasakaramentu bura nakubwiye tuvuge ku byo wambazaga jyewe. Ongera umbaze wambazaga ku bya Mutesi. Wambazaga ku bya Mutesi? Hello? Yego. Ubu none aha nyine nahise njya live ku kiganiro. Ni mu kiganiro ndagira ngo ibyo tuvuga connection. Hello? Hello? Alo. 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 Yes, ndakumva. Nge ndi kugira ngo ibyo navuze nongere mbisubiremo. Uri kumva? Uri kunyumva Claude? Claude? Ndi kukubwira. Uri mu kiganiro kugura kugira. Uvuze ngo ndi mu kiganiro ndi kukubwira kandi ngo ndagira ngo ngiye nsubiremo ndagira ngo ngiye gusubiriremo ibyo navuze
Uri kunyumva? Icyo wavuze. Ndi kugira ngo usubiriremo ibyo navuze. Oya na umva nyine nkubwire. Navuze ko Pastor Mutesi ari umusikama ari n'umuteka mutwe. Ibyo ngibyo narabivuze, singiye no kubikuraho. Ushaka ibiganiro ushaka wowe ubwawe ku giti cyawe, njye ntabwo ndi mu biganiro nawe. Ibintu by'ibiganiro by'abisi duhisi. Uzi si impamvu? Alo? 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 Yes. Impamvu yabyo uri kumva? Impamvu yabyo ni uko wari wanyumvise nabi, ugira ngo wenda njyewe nzabihindura ku munsi wa nyuma nujya kuri RIB. Nakubwiye ko Pastor Mutesi ari umutekamutwe, ari umusikama, ndabikubwira kandi nongeye mbigusubiriyemo. Ibyo nkaba narabivuze mbitewe n'ikiganiro cya mbere yakoze ubwo nyakwigendera yitabaga Imana, agahita atangana nimero ya Momo. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Hello? Yego, ndakumva. Ndi kukubwira Ndakumva baba. ibyo byose nabivuze mbitewe n'ibiganiro Pastor Mutesi yakoze nyakwigendera akimara kwitaba Imana, agahita atanga na Momo, ariko namwe mwaragiye murabirambura. Connexion zirimo ziragenda nabi. Alo? Alo? Namwe mwaragiye murabirambura, kubirambura rero sinzi ibyo mwagiye mwongeramo byanatumye mugirana ikibazo gikomeye. Ubwa mbere connexion zigenze gutya ra. Uyu mugabo ntiyaba arimo arayibye urwara kamupe nogerekeje nongere muhamagare. Oya, ndabwo abagara agiye nanga amazima. Yahise ayibye urwara. Yahise ayibye urwara. Jyewe buriya nanga amazimu, yampamagaye arambwira ati rwose Jesu kiza mipangu, njyewe nahamagajwe muri RIB kandi ni wowe muntu wakoze ikiganiro uvuga yuko Pastor Mutesi ngari umusikama, uvuga yuko Pastor Mutesi ngari umutubuzi, none nahamagajwe muri RIB. Namubwira niba baguhamagaye nta kibazo rwose, genda witabe. Ariko amahirwe menshi ushobora kugira bitewe n'ukuntu mwarambuye inkuru za Pastor Mutesi mukavuga n'ibitari ngombwa muharabika n'ibiki byose, hari igihe bishobora kutagenda neza bakakugira inama, cyangwa se ukaba urarayo nyine bakugira izindi nama bigatwara nk'iminsi ibiri cyangwa itatu. Urumva bararambuye cyane. Uretse ko na Pastor Mutesi nawe atoroshye. Ibyo rero nibyo Pastor Claude yampamagariye ambwira ati rwose none mbigenze gute, namaretse wabigenza gute kundi, niba amakuru yanyesha ari kuvuga amakuru yakesha Bishop Jean Claude ni sawa cyane. Wowe kuki wagiye ukajya kongeramo ibindi bintu bitavuzwe? Iyo uvuga uko amakuru yavuzwe, nibyo nakunze kubwira abantu nkababwira nisha mwokabyaramo ibi bintu bya za YouTube mwokabyaramo, hari abantu bizakoraho, hari abantu hari abantu babikora mu buryo buhubaguritse, mu buryo budafututse, bamwe na bamwe rero bishobora kuzabakoraho kandi cyane pe. Nibyo njya mbwira abantu, gusa ntabwo njya bumva, bagahita bumva nyine ko wenda ari nko kubanga cyangwa se wenda kubabuza uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka, bagapfa gusa nyine kubikora bahubaguritse ngo barimo baremeza n'ibiki byose. Reka mbabwize ukuri, njye ndi uwera, ndi nk'ifu ya Gitarama, uzizira azizira. Buri wese ubundi yahamagawe kuri RIB, nta muntu bajya bahamagara ngo ajyane n'undi. Baguhamagara umwe ukagenda ukajya kwisobanura bafite ibyo wavuze. Ati wavuze ibi ku munota wa kangahe, wavuze ibi ngibi, wabikuye he, ese ufite ukuri kwabyo?
Proofu ziri he? Ukabyara. Ibintu nkunda kubwira abantu ngo babijemo bahubagurika bagomba kujya bashaka uburyo bakora proof. Njyewe proof mfite. Pastor Mutesi yakoze ikiganiro cya mbere nyakwigendera kimara kwitaba Imana ahita atanga nimero ya momo ngo barabamushyiriraho. Tuza kwibaza tuti Pastor Mutesi momo atanze ni iki? Umurambo wa nyakwigendera barawuzana mu Rwanda, kuki atatanze nimero z'abari ahantu nyakwigendera yitabiye Imana akaba arizo baraba barimo barashyiraho iyo nkunga yo kugira ngo icyo gikorwe? Ndina barazana birambura, bajyamo no mu byo kuryamana, bajyamo n'ibyo kuvuga ngo gutanga za pase, bajyamo mu byo kuvuga ngo kugira ese ibyo nanjye ni njye wabivuze ra? Ibyo nabyo ni njye wabivuze? Muramenye, murampe kubaho, murampe kubaho. Ntihagire n'umuntu uzankesha inkuru njyewe, nkuko nanjye nta nkuru nyangura ngo mvuge ngo iyi nkuru nyikesha runaka. Nanjye ntihazagire umuswiranye uzaza akankesha inkuru. Ujye ukora inkuru yawe nibwo ikuye iwanjye sava, kuko njyewe izanjye bafite proof. Nawe uze umbwire uti wampaye proof ya biriya bintu wavuze nkayiguha, ariko wamara gukora amakosa ukaza kuza kunyitabaza ngo ngaho mpa proof, namenye se wavuze ibiki? Ago sizi ni buryo namenye wavuze ibiki? Nkeka ko hari abantu bakeneye amahugurwa muri ibi bintu, abantu bakeneye amahugurwa, abantu bakeneye formation kabisa, bagahabwa na za certifika. Twese ntabwo twaremewe kuvuga. Hari abantu bavuga just kubera ko bamutunze mikoro, ukajyaho ngaho ukavuga, ukavuga nako wambariye, ukavuga n'ibyo nyoko yagize gute, byose ukabivugira. Ntago bajya banatwigana wenda ngo baturebe bavuge bati Jesu Kristo wa mipango, wenda ikintu cya nyuma na nyuma ashobora kuvuga ni igitutsi. Ariko se nari nabona Jesu Kristo wa mipango ajya ku mbuga nkoranyambaga ajya kuvuga abantu yasambanyije, ibisimba yabonye bisambanya abantu, njyewe nkubwira ibyo ukeneye kumva mu matwi yawe. Ndabanza kwanza nkanaliza umuntu runaka akeneye kumva ibiki, n'ibiki akunda, nkaba ari byo mugenera, nkaba ari byo muhereza, akaba ari byo yumva. Abandi rero bapfa kuvuga gusa, ugasanga umuntu aravuze ararokoswe aramenetse yimennye inda. So Pastor Claude ni umwe mu bantu bari bazi kuba bavuga, ariko nawe hari ukuntu limiti irenga. Iyo wamuhaye mikoro Pastor Claude limiti irarenga rimwe na rimwe arongera ahamagaye. Yes Pastor Claude, alo. Hello. Yes, yes. Komera cyane Pastor Claude. Sasa rero umva kubwira, sibyo? Hello. Yes, ndakumva. Okay, reka wenda kugira ngo ureho kamera ndagira ngo tuganire gatoya abantu baza ko. Reka tugire wenda ibintu twibwirira abantu bisanzwe. Ibintu bisanzwe gusa ni minota 5 yonyine. No ndagira ngo kuri so ni ikintu ngiye kukubwira ku bijyanye n'izi mikrofone dukoresha, uri kumva? Kandi wowe urabizi njya mbikubwira kenshi, izi mikrofone dukoresha ni nziza cyane, ariko mikrofone nanone yani ndi kuri kamera, ntago ndi kukubwira ibindi bintu bijyanye na Pastor Mutesi. Ndi kuri kamera, sindi kukubwira ibijyanye na Pastor Mutesi, sindi kukubwira ibijyanye na issue, biriya ndabikubwira no kuyo kamera. Uri kumva? Uri kunyumva? None se. Eh. Umva? Eh. Gasuko ndi musha. Ya no kombe tbanilo chakuru. Ndi musha kombe tbanilo bazu ko kwandira nge ntabwo ndi kuri kamera. Nyine ndi kukubwira. Uri kumva? Eh. Gasuko ndi ntabwo ndi kuri kamera. Ntabwo shaka tugana ndi kuri kamera. Nyine ndi Nyine ndimo ndakubwira ngo waretse gato nkakubwira akantu gusa. Nkakwibwira ngenda kubwira wewe nujaga n'unsubize. Nyine ndi kukubwira wewe ntunanyikirize, reka gusa ngo ubwire.
ndi kukubwira oya ntabwo ushaka yukubwira nta ushaka yukubwira eh kumbwira kandi cya police noti wareza police noti kwangu mama za gurupi ntabwo ndi kuri kamera amategeko ya Republika y'u Rwanda ukunda u Rwanda ukunda abanyarwanda ukunda inzego z'igihugu kandi ukunda u Rwanda cyo yiwanye niba mvuge ngo sinshaka kamera cyangwa sinshaka police noti ngira ngikare Okay, reka ngo amagare nayikuyeho. Gira nicyo kugubwira umva gira kugubwira reka ngigukurireho tuvugane sibyo Hello Yes banyarwanda kazi mumbabarire Claude akomeje Pastor buretse gato nyikureho nsezere gumaho nsezere wumva Yes banyarwanda kazi mumbabarire Pastor Claude Pastor reka nyikureho wumva Reka nyikureho umba reka nyisezere Yes banyarwanda kazi Pastor Claude mwamumvishe akomeje kuvuga ko adashaka kamera ashaka kuvuga mu muhezo ubu rero magingo aya ngaya tugiye kuvugana mu muhezo ngayo ngukorera